sibyo ariko uyu munsi niba umaze kumbwira ngo nta rubyaro yarangiza ngahanura ngo Imana iguhaye urubyaro ngo ndahanuye gusa ubuhanuzi ngo ndahanuye waruzi ikibazo afite narinzi ikibazo afite ariko njye ni wa muhanuzi rya jisho rireba akavuga ati ndabibonye nta rubyaro ufite sibyo niba muri iyi minsi sigariho ibintu bimeze umwuka w'ubugehazi hari umwuka w'ubugehazi usigaye uriho umwuka w'ubugehazi Elisa buriya hanurira wa mushunemukazi yabanje gutata buriya nta mana yari ivuze nta mana yari ivuze ahubwo buriya hari uburyo ukundwa n'Imana wavuga uti nibibe ikavuga atantuka ntacyo reka mbikore ariko Elisa yarajeje ngo bose ngo tumugirire gute tumugirire gute Gehazi aravuga ati muhamagara ze hano ati mada tugukorere gute urashaka iki urashaka kumenyekana ibwami urashaka kuba umuntu udasanzwe mudamu ati hoya nta kintu nshaka njyewe nikundira kuba mu bacu Elisa tirigondera iranze atangaha iranze pe aha biragoranye arangije ati rero Elisa avuga ati bugiye ntacyo ababajije Gehazi ataha tugire dute Gehazi atariko nta mwana w'umuhungu bagira hano muri uru rugo ati nta mwana Elisa ati ndimo ndayumva ati ndimo ndayumva mubwira se aravuga ati umwaka utaha nk'iki gihe kizagera ubyara umwana w'umuhungu anije gutabara abantu bayo basuzuguwe igihe kinini ubu buhanuzi ukibwumva bwakire n'ubwawe isoni zimaze igihe zigukora buriya hari igihe kibaho isoni zikaba ku buzima bw'umuntu wabyuka mu gitondo ugasanga isoni ziragukanuriye waba unagenda mu nzira ukabona isoni ziragukanuriye ahantu hose wareba ukabona ikimwaro kirimo kiraza uzi ko buriya hari ikimwaro kigusanga muri Mariyoti wasohotse wajya kubona bazanye inkoko bayitereka koroza ari cya kimwaro kikaza kikakwegera kikakwibutsa yuko nubwo bimeze gutyo nubwo ugiye kurya inkoko ariko ntubyara buriya mu buzima iyo ujya gushyushya inkuru ya mwene so umunyarwanda umwe we yaravuze ngo nujya kwihorera cyangwa se nuyirukankana umugabo mugenzi wawe uzasiga imbaraga zizagusubiza inyuma umwami wita Ahabu we yigeze abwira Yehoshafati aramubwira ngo ucyambaye umwambaro w'urugamba utabaye ntukirate nk'ukuyemo atabarutse birashoboka ko uyu munsi washyushya inkuru y'umuturanyi wawe ejo nawe ikazashyuha kurushaho kubera yuko ubu buzima turimo turahererekanye uyu munsi ibyago biba biri iwanjye ariko binyura iwanjye bikomeza uyu munsi none hari ibintu uhangana nabyo bikagusuzugura ntabwo ubushize nigeze nkubwira umupasiteri umwe wirukanye dayimoni mu muntu nyuma yo kumwirukana dayimoni akakubwira ati wandetse nkaguma nkiberaga akakubwira ati nkora akantu hano nkora akantu birebe akarwana nayo agahanyanyaza ibyunzwe bikaza bikakura ikoti akageraho ugeze aravuga ati ngaho igendere kubera icyo biranze yakandiyo biranze impamvu nta yindi buriya abarozi nabo bagira amagarade uburozi nubabona hari umurozi w'umwana bakagenda basimburana bakazagenda bakagira amapeti kuzageza kuri ba generali rero niba wararozwe na generali ukeneye mu minsi y'umwuka ukeneye kuzabohorwa n'undi mujenerali ariko igihe uzajya kwa kaporari hariya ntabwo bizavamo mboneraho no kubwira abakristo hari amakosa bakora umuntu akaba yaragusengeye bikemera warangiza sinzi imizimiza ikakubwira ngo genda ariko niba umuntu nagusengera ukabona biremeye aho hantu ntukahave umuntu wagusengeye ukabona uhaboneye igitangaza ntukamuveho sibyo kubera ko numuvaho uzajya ahandi kandi ntibizakunda uwo niwe ufite password yawe imizimu ikwinjira niwe ufite password yo kuyikuramo yes ubwo niko kuri nujya ahandi azajya gushakisha azajya kugira gute ariko imizimu ikwinjira ufite password nuwo nyine mugumeho munambeho neza sicyo cyatumaga Mose bavuga batariko sha ibyo bintu wigira watuvanye muri Egiputa uri kugira ngo dupfira aha ngaha bakamwitotombera ati ko kureba gusa n'ukusa
barangiza bati n'ubundi wishe umunyegiputa n'ubundi nta mana yaba ituye muri wowe, akongera bagasubira ati none se ko tumutonganyije kandi turi imbere y'inyanja kari we wenyine ufite inkoni. Mose ni umunyamafuta ariko ni we wenyine ufite inkoni yabasha gucamo inyanja mo kabiri, nta wundi ufite iyo pasiwadi, ni Mose. Yes, reka nanjye ngusuhuza aho dukurikiye, ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba ugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu. Ushobora kuba udukurikiye kuri Prophete Emma cyangwa se isaha yayo, ni iby'agaciro gakomeye cyane, twishimiye kubana nawe. Waba udukurikiye hano mu Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda, amahoro ya Nyagasani abane nawe. Kuri kamera n'ubundi mwabonye turi kumwe na Prophete Emma. Ishimiye kongera kubana nawe Prophete. Murakoze cyane. Amakuru Prophete? Amakuru ni meza ndaho. Ndashima. Urashima? Ndashima Imana. Ariko akankwihanganisha mu minsi ishize wagize ibyago, abantu bo ku isaha bashobora kuba batarabimenye, ariko Prophete Emma yagize ibyago, yapfushije umwana. Abantu bagusura. Yego. Koze cyane, natwe turakomeye, turihanganye, mu isi niko biba. Yego. Twagize ibyago dupfusha umwana mutoya, apfa akivuka, ariko buri Imana niko yabibonye ko bikwiriye. Rero niyo yamuduhaye, ishima kunongera kumwisubiza. Ariko nzi neza ko tuzongera tukamubona ku gitondo cy'umuzuko, tuzongera tumubone. Byose biba biri mu mugambi wayo. Ni mu mugambi wayo. Ha Prophete, ni ukwihangana rero rw'ukuri, kandi Imana ibahe gukomera. Yego. Reka tubanze ikiganiro cyacu n'isengesho. Reka dusenge. Yego. Data, ndagushima kuri Imana igira neza, ngushimiye ubuntu bwawe, ngushimiye urukundo rwawe, ngushimiye ko ugira neza bugacya bukira, umugambi wawe ni mwiza. Nkundira muri aka kanya nicaye hano, reka mvuge gukomera kwawe, ntaba ari njye wivugisha, ahubwo uvugire muri njye, ukorere muri njye, maze nanjye nkubere igikoresho ubwira ubwoko bwawe. Mpambirije gukora kose k'umwanzi Shetani mu izina rya Yesu Kristo. Mana, nkundira imbaraga zawe zibe hagati muri twebwe, urakoze Kristo. Amen. Amen. Prophete, muri iyi minsi rero hari kuvugwa inkuru y'umugabo bita Rukundo Ezekiel, umunyamakuru wa Kiranuka TV. Yego. Ngo bijya gutya ngo umugore we ngo barigendera. Bamwe ngo bati ni prank, abandi bati si prank. Yaba ari prank yaba atari prank, siye ko wenda ntekereza ku rwego bigezeho none atari prank nkurikije uko nabibonye. Mu by'ukuri kuki muri iyi minsi ari kuvugwa cyane gusenyuka kw'ingo, ndetse cyane bikavugwa mu ntuza mu bitwa abakozi b'Imana, ubona biri guturuka kuki? Buriya uravuze uti mu bitwa abakozi b'Imana, buriya ntago ariho gusa, ahubwo nuko ari bo bagaragara imbere, ariko n'ahandi buriya naho buriya hari gushya. Mu minsi y'imperuka hariho ibihe birushya, kandi nanone hari ikindi abantu bakwiriye kumenya. Wenda tuvuze kuri Ezekiel, reka tumubwire ngo nakomere, yihangana, arwane nk'umugabo. Undi hariya niho hagaragariza ko uri umugabo nyawe, ugahagarara, ugashikama, ugakomera. Kandi nzi neza yuko uko bahuye bagateretana, bagahuza, barongera banaganire, nabwo bongere bahuze byose. Abavuga bati ni prank cyangwa iki, ariko njye hariya mpabonamo umugambi w'abadayimoni. Mpabonamo umugambi wa Shitani, ko Shitani nta kindi cyamuzanye, yazanywe no kwica no kwiba no kurimbura. Icyo nicyo kizana Satani. Rero ikiba kirimo hariya akenshi usanga ari na za mbaraga tuba tuvuga zijyanye na karande, abantu baba barwana nazo ariko batazi ngo ni iki bari kurwana nacyo. Ugasanga hari umwuka ugukurikirana udashaka ko wubaka. Icyo rero nicyo umuntu aba akwiriye kumenya, avuga ngo reka ndwane n'iyi mbaraga. Ntabwo ari uko buri Ezekiel n'umugore we badakundana, ahubwo haba hari izindi mbaraga ziri kubarwanya zibananiza. Ariko wamugana uvuze icyo kintu cya karande, mpita nibuka ko hari n'abari kuvuga ngo ahubwo ngo ni umuvumo, ngo waba ari abantu ngo yirwa ngavuga ngo naho ngo basenye ingo, ngo reka nayo ngo ni umuvumo ngo uri kumugendaho.
ubwo mvuze umuvumo mpita nibuka ko nabo yaba umuvumo yaba karande ni ibintu bijya gusa. Umuvumo na karande ni ibintu bijya gusa. Buriya biranashoboka yuko haba mu muvumo. Buriya mu buzima iyo ujya gushyushya inkuru ya mwene so, umunyarwanda umwe we yaravuze ngo nujya kwihorera cyangwa se nuyirukankana umugabo mugenzi wawe uzasiga imbaraga zizagusubiza inyuma. Umwami wita Ahabu we yigeze abwira Yehoshafati, aramubwira ngo ucyambaye umwambaro w'urugamba utabaye ntukirate nk'ukuyemo atabarutse. Birashoboka ko uyu munsi washyushya inkuru y'umuturanyi wawe, ejo nawe ikazashyuha kurushaho, kubera yuko ubu buzima turimo turahererekanye. Uyu munsi ibyago biba biri iwanjye ariko binyura iwanjye bikomeza, ukuvuga ngo ntumenya rero aho bijya. Iyo uvuze ku muvumo rero, umuvumo urashoboka. Umuvumo urashoboka ko abantu bakuvumye bashobora kukuvuma rwose umuvumo bigafata. Ikindi hakaba hari n'akandi ishobora gukurikirana ubuzima bw'umuntu ugasanga biranga. Ariko ku bantu basenga bakwiriye kumenya iki kintu, ntabwo ukwiriye kuba mu iteraniro ry'abagambanira abandi cyangwa mu iteraniro ry'abavuga abandi cyangwa se mu iteraniro rishobora gutuma uriza umuntu. Buriya umuvumo uba mu buryo nka bungahe. Umuvumo, hari umuvumo uvumwa n'ababyeyi, umuvumo uturuka ku babyeyi, ugasanga umubyeyi yarakuvumye rwose. Hano umuvumo w'umubyeyi ntibisaba ngo awukuvume. Buriya umuvumo w'umubyeyi ntibisaba ngo awukuvume. Umuvumo w'umubyeyi uri otomatike. Ntabwo bisaba ngo umubyeyi awukuvume. Buriya naho papa wawe yaba yarananiranye kajana, mwubahire ko yakubyaye. Kuriye kumwubahira ko yakubyaye. Numusuzugura ugatangira kuvuga ngo cya data, arabo njya mbona batanga ubuhamya ngo cya data, ngo data aragapfa gusa. Uri muri kurura umuvumo utari ngombwa. Ntabwo bisaba ngo akuvume. Nubwo papa wawe yaba yarananiranye, mwubahire ko yakubyaye. Sibyo? Ko umuvumo uragufata. Umuvumo uragufata cyane. Umuvumo uragukurikirana. Buriya hari imivumo udakwiriye gukinisha. Umuvumo udakwiriye gukinisha ni umuvumo uturuka ku mubyeyi. Buriya hari n'umuvumo uturuka ku kugambanira igihugu. Umuvumo ukagukurikirana, ugahora wangara, ugahora uzenguruka isi, ugasanga uri muri Kongo, ukahava ukajya mu Burundi, ukahava ukajya mu Buganda, ukahava ukajya muri, ugahora ugira gute wangara. Kubera iki? Wahemukiye ubutaka uvukamo. Buriya habamo umuvumo wo mu gihugu, hakaba n'umugisha wo mu gihugu. Iyo tuvuga ku bijyanye n'imivumo, ushobora kuvuga ngo hari umugisha wo mu gihugu, hakaba n'umuvumo wo mu gihugu. Kubera iki? Wagambaniye igihugu cyawe cyakubyaye, ntabwo burya waba amahoro. Iyo wagambaniye papa wawe ukubyara, umubyeyi wawe ukubyara, ntabwo waba amahoro. Ikindi buriya mu buryo bw'umwuka, ntabwo wagambanira umushumba wawe wakurambitseho ibiganza ngo uzaba amahoro. Ntibisaba ngo umushumba akuvume, ariko niba yarakurambitseho ibiganza, byubahire ko yakurambitseho ibiganza. Nicyo cyatumye Mose, uwitwa Miriyamu na Aroni, bagira gutya baravuga bati, uyu mugabo ko yatubuza kuzana abagore b'abanyamahanga, ariko we akaba yaragiye hariya mu banyamahanga akirebera y'icyuki akakizana, none twebwe aratubuza kwishakira abadamu b'abanyamahanga kandi aribo basobanutse bateye neza ukuntu. Ati biriya wapi? Ako ka mwanya ntabwo byasabye ko Mose amuvuma. Miriyamu yahise abemba. Kubera iki? Atunze urutoki ku muntu wasizwe. Imana yaramuhamagaye. Uyu muntu Imana yahamagaye, naho yaba ari umunyamafuti, murebe uberereke wigendere. Uwo muvumo uhita ugukurikirana otomatike. Rero bahise babemba, barabemba ko ka mwanya. Rero uyu muvumo, hari n'umuvumo uturuka ku kugambanira abandi, ugasanga kukugambana umuvumo ukagukurikirana. Ko Bibiliya ivuga iki? Icyo umuntu abiba nicyo asarura. Sibyo? Hari umuntu uyu munsi wihannye akihana icyaha, ariko uyu munsi akaba agikurikiranwa n'ingaruka. Yarababariwe ariko hari umuvumo ukimugendaho, kandi yarakibabariwe. Reka nkubwire iki kintu kugira ngo ucyumve neza. Wagize gutya uroga umudamu apfa arimo kubyara, asiga akana gatoya, ni imfubyi. Ubuzima karimo gucamo uyu munsi kararira, karizwa nuko ari imfubyi. Abandi bana bariga ko ntikiga. Iyo kabyibutse karavuga ngo iyo mama bahari.
ubyumvishije Yego. uko ngo iyo avuze ngo iyo mama bahari wa muvumo tayari ugaruka ku buzima bwawe ko ngo hari ibintu ukora uyu munsi ntibyemere kandi usenga ariko bituruka ku muvumo. Hari ibintu ukora uyu munsi ukabikora ukagerageza ukabona ntibikunda kuko hari icyaha wakoze kera, yego warakibabariwe, ariko uyu munsi hari umuvumo urimo uratuma utagera ku mugisha wawe. Reka nguhe urugero rworoshye rwo muri Bibiliya. Abami ba kabiri ibice 2 ku murongo wa 19 haravuga ngo bukeye abanyamudugudu babwire Elisa bati dore uyu mudugudu buryo uri heza nk'uko ubireba databuja, ariko imyaka yabo irarumba n'amazi yaho ararura. Ndetse uriya mudugudu buriya n'abadamu iyo batwitaga ntabwo babyaraga, inda zavagamo. Kugira ngo umudamu azatwita abyare byabaga ari igitangaza. Noneho uyu mudugudu uvugwa hariya ni uwuhe mudugudu? Ni Yeriko. Iyi Yeriko yabaye iki? Hariya mu bami ba kabiri ibice 2 iyo usubiye inyuma ugasoma amateka ya Bibiliya ukareba imyaka yari iciyemo ukareba n'ibinyejana byari biciyemo, hari haciye imyaka 800. Ubisanga kwa Yosuwa mu bice 6 ngo bamaze gufata uwo mudugudu. Elisa Yosuwa yihanangiriza abana arababwira ngo havumwe umuntu uzahirahira ajya kubaka Yeriko, agishinga urufatiro azapfusha umwana we w'imfura, ajya gushyiraho ibikingi by'amarembo azapfusha umuhererezi we. Ngo kuva ubwo uwo muvumo urafata. Yeriko nta kintu cyiza cyayibagamo, barahingaga ntibeze, banywa amazi bagasanga araru, ibintu byose bakoze ntibyemere. Iyi Yeriko Bibiliya iravuga mu ngoma haranditse ngo bukeye Yiyeri w'i Beteli ngo aramanuka ngo ajya kubaka Yeriko, yirengagije umuvume Yosuwa yagize gote yayivumye, ngo aragenda ajya kubaka Yeriko, agishinga urufatiro apfusha umwana we w'imfura. Arakomeza arubaka agishyiraho ibikingi by'amarembo, bagiye gukinga umuherereza baragiye, biba birasohoye ngo nk'uko byavugiwe mu kanwa k'umuhanuzi w'Imana witwa Yosuwa. Kongo mu bami ba kabiri rero ibice 2 ku murongo wa 19 baravuga ngo abanyamudugudu babwire Elisa bati dore uyu mudugudu buryo uri heza nk'uko ubireba databuja, ariko imyaka yaho irarumba n'amazi yaho ararura. Biraturuka kuri wa muvumo, sibyo? Noneho uyu munsi wenda nuko sinzi, reka mbisobanure mu buryo butoya kuko sicyo nagambiriye kuvuga, nuko bimbajijeho gusa. Ariko icyo nshaka kuvuga, uyu mukozi w'Imana witwa Elisa n'uyu muvumo Yosuwa yavumye iyi Yeriko, iyo ubirebye ubona hari haciye imyaka 800. Wajya kureba ukabona hari abahanuzi baciyeho nyuma ya Yosuwa. Tubonamo abahanuzi banini, tukabonamo ba Samweli, tubonamo ba Eliya, sibyo? N'abandi banyuze muri icyo kiragano imyaka 800 yatambutsemo, ari abahanuzi bari bakomeye bari barimo. Ariko abo mvuze ni babiri, Samweli n'uwitwa Eliya. Ntabwo babashije guhumanura Yeriko. Yego. Uzi impamvu? Ni ukuvuga ngo uyu muvumo buriya umuntu akuvumye biterwa n'icyiciro arimo. Ntabwo ari buri muntu wese uzagusengera ngo umuvumo kuveho. Buriya no mu buryo abarozi barogamo, hari uburyo uzasanga umuntu baramuroze yarazengurutse mu nsengero nka 50 akanga gukira. Ntabwo ari uko ziriya nsengero buriya zidasenga, ahubwo buriya hari impamvu. Buri ibyo tubona mu isi bishushanya iby'ijuru. Ibi bintu tubona hano mu isi bishushanya iby'ijuru. Yego. Uzasanga buri muganga wese afite domaine yiyumvamo kandi ashoboye. Uvura amenyo, uvura amaso, akaba umusipesiyaliste mu kubaga amagufa. Uwo nguwo ntabwo uzamubwira ngo najya kubaga ijisho, ntabwo azabishobora kuko wabaga amagufa. Naribaga azaritobora kubera yuko ibyiwe ni uguhonda. Sibyo? Iyo bibaye ngombwa arahonda, sibyo? Rero bose bitwa abaganga. Ikibazo cyabaye rero muri uyu murimo wacu dukora, abantu bose babaye abakozi b'Imana kandi bose bumva ko domaine zose bazikora. Ariko bibaye byiza buri umwe wese yajya yubaha amavuta ya mugenzi we, izi ngingo zose zikuzuzanya. Uyu munsi birashoboka ko Gitwaza hari ibintu akora nge ntakora, nubwo ndi umuprofeti. Yego. Sibyo? Ndasenga ariko hari impano afite nge ntafite. Kandi nanjye hari iyo mfite nawe adafite. Yego. Sibyo?
ubu hari uwazi iwanjye nkamusengera bikanga, ariko yajya kwa Gitwaza bikemera. Ntabwo ari uko ntafite Imana, ahubwo Gitwaza niwe ufite inyenyeri. Yego. Niwe ufite inyenyeri, niwe ufite amavuta yo kubasha kugukiza icyo cyago cyawe. Yego. Ko Bibiliya iravuga ngo niba ugiye gukorera umuntu deliverance, banza usenge umenye niba ufite amavuta yabasha kumukiza icyo cyago cyiwe. Niba waje kubona uburyo ko ari bumukiza icyo cyago cyiwe, tangira umusengere. Ariko niba ubona utabasha kumukiza icyo cyago cyawe, abakozi b'Imana niho hantu ujya ubona batemerana. Ariko wari ukwiye kujyaho umuntu transfer ukamubwira uti komeza kwa runaka. Reka no kubanza gahangana nabyo da. Oya, uyu munsi none hari ibintu uhangana nabyo bikagusuzugura. Kagusuzugura. Ntabwo ubushize nigeze nkubwira umupasiteri umwe wirukanye dayimoni mu muntu, nyuma yo kumwirukana dayimoni akakubwira ati wandetse nkaguma nkiberaga, akakubwira ati nkora akantu hano, nkora akantu birebe, akarwana naye agahanyenyeza, ibyunzwe bikaza bikakura ikoti akageraho ageze aravuga ati ngaho igendere. Kubera icyo biranze yakandiyo biranze. Impamvu nta yindi, buriya abarozi nabo bagira amagarade. Uburozi nubabona, hari umurozi w'umwana bakagenda basimburana, bakazagenda bakagira amapeti kuzageza kuri ba generali. Rero niba wararozwe na generali, ukeneye mu minsi y'umwuka ukeneye kuzabohorwa n'undi mu generali. Ariko igihe uzajya kwa kaporari hariya ntabwo bizavamo. Yego. Mboneraho no kubwira abakristo hari amakosa bakora. Umuntu akaba yaragusengeye bikemera, warangiza sinzi imizimiza ikakubwira ngo genda, ariko niba umuntu nagusengera ukabona biremeye, aho hantu ntukahave. Umuntu wagusengeye ukabona uhaboneye igitangaza ntukamuveho. Sibyo? Bera ko numuvaho uzajya ahandi kandi ntibizakunda. Uwo niwe ufite password yawe, imizimi kwinjira niwe ufite password yo kuyikuramo. Yes. Ubwo niko kuri. Nujya ahandi azajya gushakisha, azajya kugira gute, ariko imizimi kwinjira ufite password nuwo nyine. Mugumeho munambeho. Neza sicyo cyatumaga Mose bavuga batariko sha ibyo bintu wigira watuvanye muri Egiputa, uri kugira ngo dupfira ahanga, bakamwitotombera ati ko kureba gusa nukusa, barangiza bati n'ubundi wishe umunyegiputa n'ubundi nta mana yabituye muri wowe. Akongera bagasubira ati none se ko tumutonganyije kandi turi imbere y'inyanja, kari wowe wenyine ufite inkoni. Mose ni umunyamafuta ariko niwe wenyine ufite inkoni yabasha gucamo inyanja mo kabiri. Nta wundi ufite iyo password, ni Mose. Sibyo? Na Yosuwa, Mose amaje kumuha ikanzu byamusabye kujya gusenga, Imana irangije ivugana nayo iramubwira ngo uhereye none ngiye kujya mbana nawe nkuko nabanaga na Mose. Sibyo? Ikindi kugira ngo wumve ibi bintu uko ari hatari, iyi myuka barayihererekanya. Imana ibwira Mose iramubwira ngo ambura iyo kanzu yawe ugende uyambike Yosuwa. Wabyumvise? Ambura iyo kanzu yawe. Mu yandi magambo amwambuye za mbaraga yari afite. Reka nkubwire ibanga ririmo hano mve kuri iki kintu. Tubona yuko Yosuwa yakuriye ku birenge bya Mose, akagira impano y'Imana yari yarahawe, akagira umwuka w'Imana Imana yari yaramuhaye. Mose agiye kugenda, Imana irangije avuga ngo ambura iyo kanzu yawe. Mu yandi magambo abonye undi mugabane, abagize imigabane ingahe? 2. Arangije avuma Yeriko. Sibyo? Avumye Yeriko afite imigabane 2 mu mwuka. Nta wundi muntu washoboraga kuba yapfundura utwo dushumi ntawe. Niyo mpamvu Samweli baje bagakandiraho bikanga, suko batari bazi Yeriko. Nta nubwo ari uko icyo kibazo batari bakizi. Eliya wagiye mu ijuru adapfuye, bivuze ko yari umukiraro, yarasengaga, ariko bivuze yuko icyo kibazo yari akizi, ariko nawe iryo garade ntaryo yari afite. Yari afite umugabane umwe. Rero hari hakenewe undi muntu w'umujenerali umeze nka Yosuwa uza kuza guhangana n'uwo mwuka. Sibyo? Uza kuza guhangana n'uwo mwuka. Uwo nta wundi rero ni Elisa. Wabwiye Eliya ati nkikubona nsaba icyo ushaka, ndaga imigabane 2 y'umwuka wawe. Ndaga imigabane 2 y'umwuka wawe. Avuga ati numbona nyigukurwa, numbona nzamuka nyigukurwaho ukambona, bikubera uko bisabye. Agira imigabane ingahe? 2. Niwe wenyine wari ufite iyo password.
yo kuba yavumura ariko bikagira gute bigakunda. Rero uzabona umuntu ndakujyana mu butayu, ndakujyana kizabonwa, ikorera amabuye, gira gute, umva nkubwire, umuntu wasenganye nawe ukamuboneraho umugisha ntukamuveho. ko niko kuri cyo nibanga mbibiye ahantu waboneye umugisha ntukave. Aho rero Elisa niho yahise ababwira ati nimunzanire imperezo nshya. Arahije arababwira ati munzanire n'umunyu. Bibiliya iravuga ngo ajya ku isoko. Banamori tugire neza. Rero niyo mpamvu ubu bantu basengera imivumo n'akarande byakabaye byiza ari umuntu ufite impano yo gukorwa ku maso, ko kugira ngo izi karande n'iyi mivumo bive ku buzima bw'umuntu. Ntabwo ari ibyo umuntu akubwiye ngo nge hari ibintu bimbaho ngo ngira gutya ngo umugabo ngo twaba tugikundana bigahita byanga. Ukeneye kumenya ni iki gitera ibyo bintu, sibyo? Buriya muri ntuza muri laboratwari y'abakozi b'Imana buriya bibera mu mwuka. Ukwiriye kwicarana n'umukozi w'Imana akabanza akayerekwa ikibazo cyawe. Buriya muri ubu buzima nkunda mu rusengero buriya nabo barabizi. Ari ikintu buriya ntakunda. Ikintu ntakunda. Sinkunda umuntu umbwira ngo ndashaka unsengere. Sibyo? Ngo ndashaka ugira gute unsengere. Narangiza ajya kumbwira ngo mfite ibibazo ibi n'ibi nge simbishaka. Niba ushaka ngo ngusengere ndagusengera. Niba Imana ishaka kukubohora iranyuramo inyereke ikibazo cyawe. Nitakinyereka ubwo ugenda ushakira ahandi. Sibyo? Ariko uyu munsi niba umaze kumbwira ngo nta rubyaro, yarangiza ngahanura ngo Imana iguhaye urubyaro, ngo ndahanuye. Gusa ubuhanuzi. Ngo ndahanuye. Waruzi ikibazo afite. Narinzi ikibazo afite. Ariko njye wa muhanuzi rya jisho rirera akavuga ati ndabibonye nta rubyaro ufite. Sibyo? Niba muri iyi minsi sigariho ibintu bimeze umwuka w'ubugehazi. Hari umwuka w'ubugehazi usigaye uriho. Umwuka w'ubugehazi Elisa buriya hanurira wa mushume mu kazi. Yabanje gutata. Buriya nta Mana yari ivuze. Nta Mana yari ivuze. Ahubwo buriya hari uburyo ukundwa n'Imana. Wavuga uti nibibe ikavuga tantuka ntacyo. Reka mbikore. Ariko Elisa yarajeje ngo bose ngo tumugirire gute. Tumugirire gute. Gehazi aravuga ati muhamagara ze hano. Ati mada tugukorere gute. Urashaka iki? Urashaka kumenyekana ibwami? Urashaka kuba umuntu udasanzwe? Mudamu ati hoya nta kintu nshaka njyewe nikundira kuba mu bacu. Elisa tirigondera iranze. Atanga iranze pe. Aha biragoranye. Arangije ati rero Elisa avuga ati bugiye ntacyo. Ababajije Gehazi ataha tugire dute? Gehazi atariko nta mwana w'umuhungu bagira hano muri uru rugo. Ati nta mwana. Elisa ati ndimo ndayumva. Ati ndimo ndayumva. Mubwira se aravuga ati umwaka utaha nk'iki gihe kizagera ubyara umwana w'umuhungu. Mudamu ati wibeshya mukozi w'Imana narakugaburiye wikwirirwa wigora narakugaburiye. Ariko buri hari igihe kigera ugakundwa n'Imana ukaba umuhanuzi ukoresha impano y'itegeko. Sibyo? Buri abantu benshi bazi ko abahanuzi ari babandi bavuga Imana yavuze gusa. Hari n'ikigero ugeramo ukavuga Imana itavuze ikabishyigikira ikabikora. Burya iyo yahagarika imvura nta Mana yari ivuze, ahubwo ni ishyaka yagize. Hari ikintu ukora kigakora ku mutima w'Imana. Warangiza ukavuga ngo antuka Imana ikavuga ati vrema akoze ikintu nanjye nagombaga gukora, ko yagize ishyaka. Umva ukuntu yari yavuze mpagaritse imvura nkanjye mpagaritse imvura imyaka 3 n'igice nta n'ikime kizatonda imvura izongera kugwa. Ari uko njyewe ntabwo yavuze Imana njyewe mbitegetse. Wabyumvishije? Ni umuntu waramaze kwisobanukirwa akamenya ko ari umwana w'Imana. Ayo ni amahame yo mu bwami. Buriya umuntu urwanya ibyo yavuga ngo aho ngaho urigereranyije n'utaramenya ko amahame yo mu bwami. Iyo wamenya amahame yo mu bwami umenya yuko ukwiriye, ntabwo dukwiriye gusenga dusaba. Wabyumvishije? Kubera ko wamaze kuba umwana w'Imana. Niba uri umwana w'Imana uri igikomangoma numenya amahame yo mu bwami. Ese aravuze ngo muzategeka inzoka na za sikorupiyo
bareba ibyo kurya ni ntabyo ndakwinginze, ariko nyamara ibyo ngibyo usaba wagakwiye gutegeka bikaza. Elisa rero hariya nta mana yari ivuganye nawe, ahubwo yagize gutya akoresha umwuka w'ubugehazi, abaramubwira tuzabyara umwana w'umuhungu, Imana igira gute irabishyigikira. N'uyu munsi rero ujya kureba umuntu ati nsengera Imana, ati hari iki kibazo kimeze gute? Warangiza umaze kubaza umuntu ngo ikibazo kimeze gute, warangiza ukaza uvuga ngo hano uri umuhanuzi. Wapi umuhanuzi nemera? Isi no wicara ahangaha umuntu aguha ati nsengera Imana, nurangiza werekwe ko yaraye atariye. Aho ngaho Imana izaba irimo igenda igaragaza gukomera kwayo. Kandi nanone ntubyerekwe gusa, kubyerekwa ni kimwe no kurya ni ikindi, si byose? Erega buriya hari na geste umuntu abakore wese nemera umuntu arakubwiye ngo naburaye, urangira uvuga ngo ndagusengeye Imana igufashe, Imana igufashe genda ikugere. Hano mu mufuka wawe harimo ibihumbi 100, dayimoni y'inzara nta kindi kiyica, yiha ibiryo. Ukizana ibiryo dayimoni hita yirukanka, ntigaruka aho ngaho. Rero umuntu niba ashonje mugaburire, ibintu bigende neza. Elisa rero barategetse, akimara gutegeka ngo ajya ku isoko yaho ibintu byagize gute byatangiriye. Muri deliverance rero niyo mpamvu uvuga ngo hakwiriye impano yiyerekwa, cyane cyane impano yo kumenya, ukamenya uko ibintu byatangiye. Niba umuntu badashaka kubera iki, ni nyabingi, ni imivumo, ni karande, ibyo bintu tukabireba tukabimenya, nibwo buryo ubukwiriye kubamo umuhanuzi wa nyawe. Ariko uyu munsi kuvuga ngo karande, ngo Imana integetse kuzakuzamukira umusozi, ngo njye kugusengera ngo karande kuveho, ibyo ntibivanaho karande. Ntabwo ibyo bivanaho karande. Uzatanga ibitambo nk'igihumbi, uzatanga ibitambo nk'ibingahe, ntibishoboka. Muri ntambwe ya mbere abantu bakwiriye gutera, impamvu ubona karande zisigaye zisha abantu cyane, nuko ihame rya mbere ryo gutsinda karande ntabwo bakirirebaho, sibyo? Basigaye bashaka gusenga Imana bataziranye. Mbere na mbere banza umenyane n'Imana. Numara kumenyana n'Imana, umenye ngo data atuye muri wowe. Mvuga kuri ijambo rivuga muri Yeremiya 15, avuga ngo nuvana ibishimwa mu bigaho uzaba nk'akanwa kanjye. Yego. Kuko wavanye ibishimwa hehe mu bigaho. Ariko umuntu arava gusambana agahita aza mu rusengero ngo ngo ndabibonye ngo mvugira birabaye, mvugira ngo icyo kiraje. Umva igiki cyiza ntabwo bizaza, ntabwo bizakunda. Niba ushaka gutegeka banza umenywe n'Imana, sibyo? Impamvu utegeka ntibikunde nta yindi, nuko udafite wa mutima nk'uwari muri Kristo. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Profe urakoze cyane kudusobanurira ibyo bintu, bikumva ubizi rwose ku muntu ufite ikibazo cya karande azakuvugisha. Azamvugisha dusenga Imana, kandi karande zose ntabwo zirukanwa no gusenga. Hari n'iyirukanwa na counseling. Okay. Sibyo? Hari yirukanwa na counseling rwose, ugasanga ibintu bigenze neza. Hari nk'umudamu yaramaze gusenya nk'ingo, amaze gusenya 3 kose. Duhura arambwira ati karande ziranzengereje zigize gute. Imana y'amahoro itugirene. Ariko tuhuye turaganira, ndamubaza ntese iyo ugiye gusenya aba wumva bimeze gute? Ati njyewe hari igihe kigera nkumva njyewe umugabo simushaka. Atabenshi dutandukana nta kintu cyabaye. Ati nge nkaguruka nkumva turashwanye nkigendera gusa. Sibyo? Rero hari karande biri mu bitekerezo. Wamuganiriza mukaganira kandi mukabiha umurongo bikagenda neza. Yego. Profe urakoze cyane. Mbere ko dusoza hari message urambwiye ko Imana yagushyize ku mutima, yakuyidusangiza. Message nzanye ni ukwezi kwa 7. Ubu buhanuzi umuntu nkurikiye ukwezi kwa 7 akikwinjiramo amenye ngo hari yari kwigiye kuriduka imbere yiwe. Imana yambwiye iranganiriza, irambwira ngo igihe kirageze ngo itabare abantu bayo. Abantu bayo ariko abantu bayo, hari abantu b'Imana bari mu buzima bukakaye, bari mu buzima burimo burabarushya, bari mu buzima bwo kutemerwa, uri mu buzima bwo kudakundwa, ubuzima bwo gusuzugurwa, bwo gucirwaho amacandwe, ubuzima bwo kwizengurukaho. Abafite imiryango ikomeye babajugunye mu kidendezi. Hari abantu mwagiye gusabana akazi bo barakabona, wowe urakabura kuko bafite abakomeye muri ibyo bigo. Ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru irambwira ngo ije gutabara abantu bayo. Imana ije gutabara abantu bayo bakojejwe isoni igihe kinini. Imana ije gutabara abantu bayo basuzuguwe
wahanuwe igihe kinini, ubu buhanuzi ukibwumva bwakire n'ubwawe. Isoni zimaze igihe zigukora. Buriya hari igihe kibaho isoni zikaba ku buzima bw'umuntu. Wabyuka mu gitondo ugasanga isoni ziragukanuriye, waba unagenda mu nzira ukabona isoni ziragukanuriye, ahantu hose wareba ukabona ikimwaro kirimo kiraza. Uzi ko buriya hari ikimwaro kigusanga muri Mariyoti wasohotse, wajya kubona bazanye inkoko bayitereka koroza, ari cya kimwaro kikaza kikakwegera, kikakwibutsa yuko nubwo bimeze gutyo, nubwo ugiye kurya inkoko ariko ntubyara. Ikimwaro kigahita kiza. Ariko Imana yambwiye ngo ije gukuraho abantu bayo isoni. Ukwezi kwa karindwi tukikwinjiramo, hari abantu batabyara bagiye kubyara, n'abantu bagiye kwakira umugisha mu izina rya Yesu. Hari abantu ku kwezi kwa karindwi tukikwinjiramo wabaye umushomeri igihe kinini, ariko ayizoni mashando wiribirifa, Imana ya Isiraheli ije kuguhereza akazi mu izina rya Yesu. Hari inzira zigiye gufunguka, hari imiryango igiye gufunguka, hari utuyira tugiye gucika mu izina rya Yesu. Wajyaga ubona ibintu byanga, wajyaga ubona ibintu bitemera, wajyaga ubona ibintu ukabona ni umusozi imbere yawe, ariko tukinjirwa mu kwezi kwa karindwi, uku kwezi kwa karindwi wakira igitangaza mu izina rya Yesu. Niba unkurikiye ukagirirwa ubuntu bwo kwinjira mu kwezi kwa karindwi, Imana iraza gusobanura ibitari bisobanutse. Hari mariage yawe imaze igihe ipfa, ariko uku kwezi kwa karindwi hari ibintu bigiye gusobanuka. Uratangira ubone ikimenyetso cy'ibyiza ku buzima bwawe, kandi uratangira ubone ubutabazi buza kuri wowe. Reka turebane ijambo ry'Imana. Ni message nahawe, n'ubuhanuzi nahawe bw'uko Imana igiye gukuraho abantu igisuzuguriro. Yesaya ibice byaho 54. Iyi ni message Imana yampaye ngo nze nyibwire ubwoko bw'Imana, kandi ni wizera uraza kubona mu maso h'Imana. Ibi nkubwira ntabwo biri butinde. Duhere ku murongo waho wa 2. Haravuze ngo agura ikibanza cy'ihema ryawe, rega inyegamo zo mu mazu yawe zigireyo, ntugarukire hafi. Wungure imigozi yawe ibe miremire, ushimangire impambo zawe. Imana y'amahoro itugirire neza. Jambo riravuze ngo agura ikibanza. Nonaha hari ibintu Imana yavuganye nawe, irakubwira ngo iragutabaye. Ndagira ngo ucyumva buno buhanuzi. Imana yakubwiye ko ugiye gucuruza, va mu butayu, va mu butayu. Ni Satani wakujyanye mu butayu, manuka uze mu masoko aho abandi bacururiza. Jya kurambagiza ikibanza kuko data agiye kuguha amafaranga. Zamura kwizera none ahangaha. Kibazo cy'abantu, Imana irakubwira ngo iguhaye gucuruza, wowe ukajya mu butayu. Mu butayu baracuruza. Manuka ujye mu isoko, Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru iguhaye gwereye umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Tangira urambagize. Tangira urambagize wa musore we. Imana yarakubwiye ngo iguhagiye kugukorera ubukwe bwiza. Wowe uririrwa ku musozi kizabonwa Samatare Kanyarira, wamanuka mu buvumo, urasesera mu myobo, aho ngaho se uzahabonera umugeni. Manuka uze hano ahangaha ugende urambagize. Tangira ujye kurambagiza. N'umwe wari waratinye, genda umurambagize. Imana iguhaye umugisha. Imana ije guhindura amateka. Nje kukubwira ngo tinyuka, agura iyerekwa ryawe. Wajya gusaba ibintu bitoya, saba ibintu binini, saba ibintu bigari, saba ibintu byagutse mu izina rya Yesu. Hindura amasengesho, reka gusenga ngo Mana ngo naho wapfa. Ariko uzi ko hari abantu barimo barasenga ngo Mana ngo naho wapfuye kuba umpaye akazi ngo niyo wampaye upfuye kumpa akazi k'ubunyonzi, ngo niyo wampaye upfuye. Oya, wivuga ibyo ngibyo. Niba wowe iyerekwa ryawe ari iry'ubunyonzi, Imana niguha igare ujye kunyonga, kubera yuko Imana ntizigera iguha ibintu birenze iyerekwa ryawe. Ntabwo Imana izaguha ibintu birenze iyerekwa ryawe. Ntibishoboka, ntibishoboka. Niba mu mutwe w'umuntu harimo kunyonga, ubwo nyine Imana niguha igare rishyashya ndagusengeye, genda unyonge. Imana y'amahoro itugirire neza. Nawe wari urifite mu mutwe wawe ngo uzatwara imodoka, ndagusengeye ubwiyerekwa ryawe n'iry'imodoka. Imana niyiguhe mu izina rya Yesu. Niba wari waragambiriye kujya zone mashando wiribirifa, kujya gusaba akazi mu bigo bikomeye, genda udepoze we, genda udepoze. Ndagusengeye jyana n'ukuboko kwiza kw'Imana kugendane nawe. Uragenda udepoze bakwemerere, uragenda udepoze bivemo mu izina rya Yesu. Umugisha w'Imana ukubonekeho, imbaraga z'Imana ziboneke kuri wowe. Imana ije gutabara abantu bayo. Hari isoni zajyaga zigukora, ntabwo zizongera kugukora. Imana ije kugukuraho ikimwaro, Imana ije kugukuraho igisuzuguriro, Imana ije kugukuraho uburetwa. Hari imbaraga zagutsikamiraga, ariko Imana ije kuzigukuraho.
Imana y'amahoro ishimwe. Imana imanuwe no gukora ibintu bikomeye ku buzima bwawe. Hari amateka Imana igiye guhindura. Ndagira ngo nkubwire, zamura kwizera kwawe. Wivuga ngo Imana ipfe, wivuga ngo Imana yiyeranje. Imana ntiyeranja, hiyeranje abantu. Imana ije kugaragaza imbaraga zayo. Hari abantu bavuze bavuga ngo Imana ntigikora. Ninde wabikubeshye? Barakubeshye we. Imana yacu iracyakora, Imana yacu iracyatabara. Uku kwezi kwa karindwi Imana ije gutabara umuntu wese wavuganye n'Imana. Umaze mu gihe abantu bagujugunye, abantu bagutaye. Igihe kirageze, wibingingira kugukunda, wibingingira kugushaka. Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru y'ubwayo igiye kubyikorera. Bagiye kugushaka, bagiye kuza kugushaka. Zoni mashando wiribirifai, bagiye kuza kugushaka, bagiye kuza kugukenera. Abantu bagiye kuza guhurira iwawe kuko Imana irakwaguye. Imana itugirire neza. Twagiye gatatu havuze ngo kuko uzarambura ujya iburyo n'ibumoso, urubyaro rwawe ruzahindura amahanga kandi ruzatuza abantu mu midugudu yabaye amatongo. Imana itugirire neza. Umurongo wa 4 haravuze ngo witinya kuko utazakorwa n'isoni, kandi wimwara kuko isoni zitazagukora, ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe n'umugayo wo mu bupfakazi bwawe, ntuzawibuka ukundi. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Amen. Ntabwo uzawibuka ukundi. Isoni zagukoze zirarangiye, ikimwaro wagize kirarangiye. Akazi wari warakabuze, ariko injira mu kazi kawe, injira mu mugisha wawe, injira mu masezerano yawe. Kwezi kwa karindwi tukikwinjiramo, uratangirana n'aya masezerano, uratangirana n'ubu butabazi, uratangirana no guhozwa amarira, uratangirana no kwakira igitangaza. Ubuhanuzi bufate seriye, n'ubuhanuzi bugiye gusohora kandi n'ibintu mugiye kurebesha amaso yanyu. Abantu basenze Imana mumaze igihe mu butayu, mumaze igihe mu musozi w'ibigeragezo, mumaze igihe ku musozi w'agahinda n'amarira. Imana ije kubatabara kandi Imana ije korohereza abantu bayo. Imana y'amahoro ibahereza umugisha. Amen. Nuko wategetswe. Nuko nategetswe. Imana iguha umugisha. Ndumva Imana kwezi kwa karindwi rwose abantu babe maso, babe maso, bitegure kwakira ibya. Amen. Ariko bankundire, Imana ikivuga ngo irabatabaye bakoreye ibikomeye, nibabe bugufi bw'isezerano. Kuba bugufi bw'isezerano niki? Niba Imana ivuze ngo iguhaye gucuruza, tangira kugendana n'abantu bacuruza. Ubabaze ngo bikora bite? Sibyo? Babaze bikora bite? Niba Imana ikubwiye ngo iguhaye inzu, tangira kugendana n'abantu bazubatse. Ubabaze utubundi mwabigenje mute? Tangire kurambagiza ibibanza, jya muri site urambagize y'ikibanza. Ugende uhahanurire, wibikubwira ngo Kigali ngo yarakakaye. Oya, zamura kwizera kwawe. Kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bizaba. Imana ibaha umugisha. Imana iguha umugisha nawe Profete. Ku muntu wifuza kukuvugisha rwose, nimero ni ziriya barazibona aho hasi. Bampamagare dusengane Imana. Yesu abagiriye neza, reka dusenge. Data, ndagushima kuri Imana igira neza. Nsengeye umuntu warunkurikiye, muhindurira amateka. Yararwaye, uku kwezi kwa karindwi yakire gukira. Hari abantu barabashomeri, ndabinjiza mu kazi mu izina rya Yesu Kristo. Hari abantu bari bafite imigozi baboshye, iyo migozi ndayiciye nonaha mu izina rya Yesu. Mana, tanga umugisha ku muntu wese wumvishe kino kiganiro kandi umwagurire imbago. Urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen.